Buriya nta twebwe nitwe ngagi. Mbivuze kubera iki? Nk'urugero, hari ibintu Ongera byinshi. ukosore, ntabwo ari uguhereza. Turabashimiye cyane ku bw'amahirwe atandukanye muduhereza. Umuturage wa Nyabihu abasha kuvuga Icyongereza. I can speak English. Mbahaye ikaze kuri Rwandan Hub. Nimba uri mushya ukaba ukurikiye Rwandan Hub, icyo mwibutsa ni gukora subscribe, ukanda ku nzogera kugira ngo ibiganiro byacu bijye kugeraho ku gihe. Inama y'Igihugu y'Umushyikirano yaranzwe n'udushya twinshi dutandukanye. Icyo usabwa wowe ni ukureba video yacu kugeza ishoje kugira ngo usobanukirwe. Buriya nta twebwe nitwe ngagi. Mbivuze kubera iki? Buriya umuziki winjiza mu madevize, umuziki wambuka umupaka. Buriya twe nta viza buriya tuba dukeneye. Iyo twasohoye indirimbo, upfa kuba ufite interineti urambona, upfa kuba uri ku mbuga nkoranyambaga, kandi aho hose n'ibitaramo dutumirwamo hanze y'igihugu twishyurwa mu madevize. Ni ukuvuga ngo ni segiteri ntekereza ko yitaweho ikanongerwa mu bukerarugendo, ubuhanzi bwongewe mu bukerarugendo nabwo bukitabwaho cyane, bwakurura abantu benshi. Icyo ngicyo turagisaba kandi tubasezeranyije ko tuzabikora neza, abitabiriye bakajya banyurwa. Icyo nashaka gusorezaho, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ni ukubashimira. Mwarakoze kumenyekana. Njyewe njya ngenda, nagize amahirwe yo gukorana indirimbo n'umuhanzi witwa Shaggy. Icyo gihe numvaga nshaka gutwara idarapo, ariko sinari nzi aho barikura. Ubwo nyine ndirukanka nshakisha abo bantu bose, nza kugira amahirwe ndaribona. Buriya ku irembo waribona, nta nubwo byari ibintu bigoye, sinagombaga no kuva mu rugo. Ndaribona ndagenda, ariko winjiraga nko mu kiganiro bakakubaza ngo uva he, nkavuga nti njye mba nitwa Bruce Melody, nturuka mu Rwanda. Ukabona umuntu atangiye, ariko iyo twongeyeho izina ryanyu ni business class, ngenda njyenyine. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, murakoze cyane kuduhereza uyu mwanya ngo tuganire. Ni ukuduha uyu mwanya. Ni ukuduha uyu mwanya, ntabwo ari uguhereza. Wikosore, bisubiremo. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, murakoze cyane kuduha uyu mwanya ngo tuganire. Nk'urugero, hari ibintu Ongera byinshi. ukosore, ntabwo ari uguhereza. Turabashimiye cyane ku bw'amahirwe atandukanye muduhereza. Kuba ngiye kubagezaho uburyo nakiriye impanuro mwaduhaye. Umuturage w'akarere ka Nyabihu afite aho avuye, afite n'aho ageze. Ubu ngubu umuturage wa Nyabihu abasha kuvuga Icyongereza. I can speak English. Ni ukuvuga ngo rero, nyakubahwa, impanuro mwaduhaye twazumvise, zaba izo mu Kinyarwanda, zaba n'izo mu Cyongereza.